TV turi kumwe n'abafana b'ikipe ya Sunrise turi Gorogota mwigire nyuma tuganire reka tuganire gake ya kugira ngo ibintu byose bimanze bigende neza sasa hanyuma mwizana bite bimeze bite Gorogota muraho Igorogota inyabihanga iwabo wabami iwabo iyo ufite ibyaha ukagira hano Igorogota ibyaha byawe bita birangira iyuje wahaze cyane urasonza iyuje ushonje urahaga no kuvuga ngo ikipe ya Igorogota ishonje irahaga iyo yajihaze yazije ibitego kuvuga ngo mwemera abapfunyikira twebwe n'urase ntabwo bibona twa turashaka kuzamuka ubundi ibingibi bari kudushyiramo ngo by'amatsinda ibice baduhaye ikipe birivuba iyi kipe dukurikiye niyo twatse n'imikino icumi ntabwo ya bro ntabwo ya twayirusha amanota umunani abafana ba Sunrise mu by'ukuri murashaka kuzamuka ariko se muri kureba ikipe yanyu mukabona bishoboka gushoboka ntabwo ari ugushoboka 2013 yadukanye inkubito ijya mu cyiciro cya mbere 2011 yiswe Rwamagana City 2012 yitwa Sunrise Abudu Mbarushimana avuye muri Rayon Sports se wayitoje ntabwo yahindutse Rwamagana Sunrise Abudu Mbarushimana niwe wayitozaga ariko uyu munsi twa turashaka Sunrise mu cyiciro cya mbere idemaraye perezida yaduhaye stade mwayibonye Igorogota niyo stade nini ifite parking ibihumbi 380 n'ibirenga ndakubeshya se hanyuma reka dusoze ku kibazo nshaka kubaza i Nyagatare mufite ikipe ya Nyagatare mufite Sunrise nkawe kugira ngo ujye gufana Sunrise ufite Nyagatare ariyo kipe y'akarere biti njyewe shwanyaguza ntabwo ufana Nyagatare Nyagatare se ndayizi ntabwo nyizi natangiye kuyifana yitwa Rwamagana City 2011 yatozwaga na maso ubwa kabiri itozwa na Abudu Mbarushimana ubwa gatatu haza gatera musa hana wayizamuye 2013 noneho uwo bitanzunga tsiyeri se wayihaye umwanya wa kane Rayon Sports twayikubise demi finali igikombe cy'agaciro polisi ntiyadutsinze kimwe ku busa nyine icyo nshaka kubaza ntago muri kubona ko Sunrise na Nyagatare ari deribi kuderibi cyangwa nawe nama ntari kurenge bro reka nkubwize ukuri uzafata umwana bari gukikira gutya n'umwana bari guheka akamanura amaguru gutya akayatendera ubwo uzabahuza gute twakira na mugenzi wawe dusoza kugira ngo nawe tuganirize wewe witwa nde nabigira Bosco nawe uri umufana wa Sunrise intsinzi muyakiye gute maze gutsinda yishimiye rwose abakinnyi ariko nabonye benshi bivovota bavuga ngo abakinnyi ngo bari gukina umukino mubi ibyo bintu wabivugaho iki nta kintu twabivugaho kuko twewe uyu mukino twari tuwiteguye ko tugomba gutana intsinzi nubwo ariko abantu benshi batabibonaga ariko twe twari tubizi kandi intsinzi turayishimiye cyane imikinire muri kwishimira iyi mikino turayishimiye abakinnyi ni perfect abakinnyi bacu ni abakinnyi bakuru bro ni nka Real Madrid tubabarize umutoza wanyu umutoza Angelotti ntacyo bamunenga Angelotti neza nkubeshye Angelotti n'umuhanga niyo wa mbere ubundi ngo yitwa nde Angelotti